Kusema wambabara ukanya. Ibintu yankoreye urabizi. Ibiki se yagukoreye? Njye noneho nanjye banza unyumve. Ntabwo Nk'umubyeyi ndi wanjye. bukumve. Banza urebe, mwana wanjye. Ariko se Banza kuri kunyamburira urebe. Umusheri wanjye. Banza ibintu wankoreye urabizi. Iri biki? Ngwino hano. Ntabwo nakubabarira. Wamukoreye iki? Haka mwana wanjye. Ndakumva ma. Nyumva. Noneho- Nyumva nk'umubyeyi. Banza wumve ma, banza unyumve. Ntabwo ndi bukukumve. Njyewe uyu ni wa mukobwa nakubwiye imyaka 3 yose nzashyingiranwa nawe. Yaraje mu rugo kundeba kugira ngo yagize amukwereke hamwe na Peri na mushiki wanjye, kuko yavuze nzaze mubereke. None ndebera ibintu uri kumukora. None se haka mwana wanjye azaza ashingirwe mu muryango w'agakecuru kabi? Ese mbabare umbwire, ibintu by'abagabo bawe bimeze bite, kutajya umpa amakuru neza? Ahantu nicyo twararanye cyo ni agahomamunwa. Unyumvire iyo ngeso Ariko rero nyine twayiretse. Aha yampaye amafaranga pe. Nese urabona ego ku munsi Nizere ko ugiye kunsohokana noneho. Ego ko rimwe mana. Byawe. Haha ngo iki? Haha sinjya nkujyana wa none hejuru mu nyenyeri mubeza. Noneho ndumiwe. Reka nkubwire rero, niba ukiri muri bwa busore bwawe burimo aho ngaho, Ego, aho ngaho uri mana. kwibeshya. Uzi ibisaza biriho? Uzi amafaranga bitanga? Amadolari. Noneho Amadolari. Si ubona ibinombe nambaye? Aya yose ni amafaranga. Hoba uri muri ayo ngaho, uri mu busore gusa waciye akenge. Ego ko mana, ngiye nakubwira ati ceceka. Ibirombe ngiye kwambara muri ino minsi, mva ndaje nkujyeho hejuru. Ngaho yumvire nese, cya gisaza muherutse kubahuza mwarahuye, bimeze Ego ko bite? mana, umunsi tugiye guhura, ariko ngo ni mu madolari. Ubu niwe ugiye Cyane. wambaye uko? None. Shana numenya kiraguhereza n'imodoka yacyo ndubu. Ariko reka nkubwire, iyi minsi rwose, reka turebe nitutamenya ubwenge shatura bwahagerana pe. Oya ariko. Niko wowe uraza umwandagira untera ibiziba, nta n'isoni? Ariko have, ni umubyeyi. Wowe uraza untera ibiziba gute? Ariko se Genza gake ariko ma. ko We, nturutse hariya, ko nturutse hariya nigendera, hari ikintu mpfa nawe? Ndakwiyamye nawe. Uranyiyama se nkugeze nde? Nawe ndakubwiye. Ndabyumva. Kuza unkandagira untera ikiziba. Ndabyumva. Uri kubyumva? Amazi umwanya mba nataye noga nisiga Nese hari nitera ikintu make upfa nawe nambara. koko, wambaye Nta imbabazi n'isoni. koko. Nese uje untera ikiziba nyine ari None se nkora iki dupfa. kugira ngo bino biziba bikuveho? Ariko Ntabwo nigende. bikunda. N'umubyeyi mani, have. Ntabwo bikunda. Wambabariye se ko ngusaba Uranyoza imbabazi? umanagure Reka unsige. nguhanagure. Apa ntabwo uramanagura se n'imyenda yawe? Ase wampaye imbabazi? Imyenda yawe iri kunuka gutya, kintu upfa nawe uyimaraguze koko, ku wa mwana birenge we. nibe n'ikiziba. Ntabwo ari kunuka. Nibe n'ikiziba uramanaguza Kuri imyenda umwe mu yawe. bana banjye, Shaka kuri amazi yo bucura koga. bwanjye koko, Shaka amazi yo wambabariye koga. koko. Wagenjeje. Kandi urazana jibu nyoza. Tujyane mu rugo basi. Noga Nkoze. jibu. Tujyane mu rugo. Ah, urayazana ureba umuntu yatuma ayazana. Ase ubu wambabariye koko? Ntabwo ibyo bindeba. Ariko si ibyo bintu urabona biki? So wambabariye Mbabarira koko. n'ibiki? Washyize Uwase. None se mani? Nakubwiye ngo uramanagura. Ase basi wambabariye koko, wa mwana? Aho, Ntabwo koko ari ukumanaguza n'amakanzu yawe mbona. None se urenda Ego, bigende bite? Ase ubu koko be wambabariye? mukecuru ko ushaje nabi wanduranya. Rwose pe, ntabwo nanduranya kuko njye niturukiye hariya. Uranduranya, Ntabwo none nari nzi se ko- kuki umwandagira? Ntabwo nari nzi ko Kuki turi buhurire hano umwandagira? koko, mwana wanjye, wambabariye koko. Umubyeyi. Kuki umwandagira? Wambabariye Uzi ko uyu mubyeyi koko. yangana na mama wawe? Uwase, nawe nakwiyamye kuva kare. Ah, jya ushyira mu gaciro nyamara. Umva nawe mukecuru. Ndabyumva. Mbona ushaje imburagihe. Ndabyumva pe. Ndakwiyamye. Rwose pe, ndabukumva. Nawe urubaha. Nujya ureba abantu Ndakumva pe. ujya ureba abo muri mu rungano. Ndakumva pe. Uri kumbona ariko? Ndi kukubona rwose. N'ikindi Rwose gihe ndi kukubona. ujye ugenda ureba abakecuru umeze Rwose ndi kimwe ugenda kukubona. mwambaye ibyenda binuka. Rwose pe. N'ikindi gihe ndakwiyamye. Yego. Ujye ureba abo mungana, Ndakumva pe. abo muri mu rugero rumwe. Ndakumva pe. N'ikindi gihe. Rwose mbabare. Tuza mubyeyi, reka byagenda. Caho. Igendere mwihangane. Urakoze. Mwihangane, mwihangane. Umva, biriya bintu uba ukoze nawe ntabwo ari byo ko ukwiye gukora ibintu nka biriya. Ariko se wajya uhora ukagabanya amahane mu gihe? Amahane ariko se ngenda uvuze? Shaka kurugira, reba nkuriya mubyeyi ukuntu ibintu wari umukoze ku Ase umubyeyi biki? Njyewe umubyeyi ntera ibyondo? Ugutera ibyondo se ku buryo umurengera? Ariko wayanyanduje. Munangana mwana. Njye se ngana nawe? Reka ibyo tubiveho, ubwo n'ubundi ni akazi kawe. Njye rero ngiye kuba ngiye tu aha, nagomba kugeza aha, hanyuma ngiye gutegereza ndebe niba kuko ndaza kurya nk'uko wambwiraga. Sha, urayirya. Ndayirya. Urayirya pe. Ubwo uraza kumbwira icyo wagezeho. Nari sawa. Kose chérie, mbabarira mubwize ukuri, karitsiye y'iwacu ntabwo iyoberanye, uriye ko nari kukubona. Igipangu cyacu ni cya kino kiriho ipoto y'inuza hano mu muhanda rwagati, turebe ibyo nakubwiraga ariko mana. Umeze ute se? Ubundi ahangaha mu rugo nta muntu ujya upfa kuhayoberwa, kuko igipangu cyacu twe kiriranga. Sha, ntago Ese uri kubona hari ariko ikindi ni gisa ubwa mbere nkacyo? Nari imaje chérie. Ni ubwa mbere ku ikaritsiye iyi nta Ariko muntu ntabwo ugeze uyoberwa. umbwira ibara ndibuze ndebe. Ibara se ubu ngubu njyewe? Wambwiye umuhanda, nega motari arahangeza, birangira nsize hariya, ndaguhamagara urambwira ngo Nsanga hari ikintu wavuganye na motari sha. Oya, motari isura hari uri kubona. Ko nonse ukubeshya, noneho ukuntu usigaye umeze, wallahi banza unyiyereke. Ewe ga we shamana we, tugenda nyine mu rugo tu. Imana ishaka kukwereka nyine mu rugo. Umva se, mama nakubona arakwishimira, papa mfite na mushiki wanjye, umva ntugire ikibazo. None baby, reka nkubaze. Oya, ngwino tugenda. Ntabwo nese ntabwo papa wawe ari bumbone nambaye gutya, ntabwo None nari se nzi ko uku turi wambaye buhurire nabi? hano. Oya, ariko Mana ntabwo yanjye. ababyeyi babikunda. Oya, batabikunda se njye bamitiramo? Oya, ntabwo baba bakunda, ariko umuntu wambaye Oya, ariko wajya ureka kumbaza baby. Narega nari nzi ko Oya, turi reba buhurire ukuntu ahandi umeze, hantu. uri mwiza, urakeye, mbabarira. Nyine nari nzi ko turi buhurire ahandi hantu. Oya, ntabwo ari kanini nawe, ariko wajya ureka gukabya. Ntabwo Aka nari nzi ntabwo ko turi buhurire iwanyu, none dore unzanye iwanyu. Aha se hano mu rugo hari ikibazo? Ariko nyine ntabwo ababyeyi babikunda. Ese ko ngira ngo nkwereke mu rugo, ni ibiki bindi ushaka kugira ngo? Haka muhungu wanjye. Ndakumva. Uyu ni nde muri kumwe hano? Ni chérie wanjye. Uyu ni chérie wawe? Uyu ni chérie wawe? Ako se mama. Uyu uramuzi? Ma, njyewe banza unyumve ariko. Haka Oya, mwana wanjye, oya. uyu muntu uramuzi? Ako se ma, wambabara Ibintu ukanyumva. yankoreye urabizi? Ibiki se yagukoreye? Njye noneho nanjye banza unyumve Ntabwo nk'umubyeyi ndi wanjye. bukumve, banza urebe mwana wanjye. Ako se Banza kuri kunyamurira urebe. umuchérie wanjye? Banza, ibintu wankoreye urabizi? Iri biki? Ngwino hano. Ntabwo nakubabarira. Wamukoreye. Haka mwana wanjye. Ndakumva ma. Nyumva. Noneho Nyumva nk'umubyeyi. Banza wumve ma, banza unyumve. Ntabwo ndi bukukumve. Njyewe uyu ni wa mukobwa nakubwiye imyaka 3 yose nzashyingiranwa nawe. Yaraje mu rugo kundeba kugira ngo nageze amukwereke hamwe na Peri na mushiki wanjye, kuko yavuze nzaze mubereke. None ndebera ibintu uri kumukora. None se haka mwana wanjye, azaza ashingirwe mu muryango w'agakecuru kabi. Akahe gakecuru ahangaha? Uzi ukuntu yantutse mwana wanjye? Ninde gutuka? Uyu nguyu. Uyu se? Yarantutse. Ntabwo yabikora, chérie wanjye Yarantutse aritonda. mwana wanjye. Haka dore twahuriye mu muhanda, afata ino myenda yanyajagiza gutya. Mama, ntabwo ari uyu nguyu. Mwana wanjye, Waribeshye. byumve, yarabikoze. Waribeshye, ntabwo ari Ntabwo uyu nguyu. wabikoze. Hari ahantu muziranye. Haka Oya, mwana wanjye, wakumvishije koko? Njye ndi Ibintu ndi kukumva. kukubwira uko byumva. Noneho reka yisobanure ibyo bintu, noneho abyivugire. Yisobanura ibiki? Mama, uri mu biki mama? Oya. Yisobanura ibiki? Mama, jewe Oya mama, oya. Oya, reka mbabwire, narabibyariye. Nase muri mu biki mama? Oya, rekera. Narabibyariye. Reka. Narabibyariye. Oya. Utumye chérie wanjye agenda. Ariko reka nkubwire mwana wa, kuki ukunda kunsuzugura? Ni ukubera iki? Nka nyoko wakubyaye, reka nkubwire.